menye mutagatifu menye mutagatifu Erineste mutagatifu Erineste akomukaga mu muryango w'abanyacyubahiro b'Isteslingi mu gihugu cy'Ubudage. Erineste yari umukuru w'abihaye Imana b'abamonaki ba Benedictine bizuwe fate mu gihugu cy'Ubudage. Azwiho kandi kuba yaragiye ajya ku rugamba rwo kubohoza ubutaka butagatifu mu ntambara zizwi nka Kuruwazade. Imwe muri izo ntambara izwi cyane muzo Erineste yarwanye niyo yagiyemo kuva mu mwaka w'1046 kugeza mu mwaka w'1049 ubwo abakristo barwanaga nawo muri Turukiya. Erineste azwiho kandi kuba yarafatanyije n'abavandimwe babiri mu mavugurura ya za monasterizo muri Swabia. Aha Swabia ni agace gaherereye mu majyepfo ashyira uburasirazuba bw'Ubudage. Itariki Erineste yinjiriye mu bihaye Imana ntabwo izwi neza. Yigishije kandi inkuru nziza nyagasani Yezu Kristu muri Arabia. Mu gihe Erineste yari ari kwigisha muri ibyo bihugu, yaje gufatwa n'abayisilamu baramutoteza bikomeye, ndetse kugeza n'ubwo bamwishe azira ukwemera kwa Gikristo. Ubwo Erineste yafatwaga yari kumwe n'abandi bakristu 40. Umwami w'Umuperesi yarabafashe maze abahatira kuramya ibigirwamana by'abapagane. Ariko aho kugira ngo Erineste aramye ibyo bigirwamana, yafashe amabuye arabimenagura. Maze ubwo nibwo wa mwami yategetse ko bamugirira nabi kugeza apfuye. Nta bindi byinshi bizwi ku buzima bwa Erineste. Erineste yitabye Imana mu mwaka w'1048 yishwe azira kwemera Yezu Kristo. Yiciwe imaka. Kiliziya Gatolika yizihiza mutagatifu Erineste ku itariki ya 7 Ugushyingo. Menye umutagatifu. Menye umutagatifu ni ikiganiro utegurirwa kandi ukakigezwaho nangira abakunzi Jean de Dieu. Ndabashimiye, mugire ibihe byiza.